Wari uzi ko hari ibyago uhura nabyo maze inshuti zawe zose zikaguhunga? Waba ubabazwa n'uko abo wita inshuti zawe ziguhunga mu byago? Ubundi se wowe ni bangahe ushobora kwemera guheka ibibazo byabo ku bitugu byawe? Ndabasuhuje, nitwa Modeste M4. Aha ni ku Ijambo ry'Ubwenge by M4. Abakurambere bacu baravuze bati: "Nta mbeba n'imwe irya umutego ngo iwusangire n'indi." Tugiye kureba uburyo uyu mugani wadufasha kwirinda imitego y'ubuzima no kumenya abo tugendana nabo. Uyu mugani usobanurwa ko imbeba ibonye bwa mbere agakati cyangwa ikindi bayiteze ku mutego iririra, ntabwo ihamagara izindi ngo muze murebe ibiryo. Irya yonyine kuko ibigira ngo ibanze ihage yonyine. Ariko iyo wa mutego uyijwigirije, ya mbeba itaka yonyine, izindi zose zirahunga, nta n'imwe ishobora kuza gutabara. Bityo n'ibitubaho mu buzima, niba wihugiraho ntiwibuke abandi, menya ko n'ibyago nibiza uzatabaza bagahunga urusaku rwawe. Uretse ko n'abo muzasangira bake, ntabwo bivuze ko bose bazagutabara. Itonde gato. Mu buzima jya witwararika ibintu ubona bishashagirana cyangwa inyungu zihuse ubona wenyine, kuko akenshi ibyo bintu bishobora kuba ari imitego y'ubuzima. Bityo ibibazo byaza, na ba bandi bake mwabisa mwasangiye ibyiza bazaguhunga, kuko nta mbeba n'imwe irya umutego ngo iwusangire n'indi. Nyine ubwo uzimenya. Rero menya ko wowe ubwawe ugomba guheka ibibazo byawe, ntawe utunze urutoki ngo yagutereranye, kuko ntawe ugushinzwe. Reka tubishyire mu buzima buri munsi. Hari abantu barya ruswa, hari abiba mu bigo bakoreramo cyangwa bishora mu busambanyi n'ibindi. Iyo bakora ibyo byose barya umutego bonyine, ariko iyo bafashwe ugasanga RIB ibataye mu maboko atari ayabo cyangwa indwara zibageze kure, abandi babashungeraga n'ubundi bakomeza kubashungera, kuko ibibazo babiheka bonyine. Irinde ibyishimo by'akanya gato bishobora kukuviramo ibyago by'igihe kirekire. Mbere yo kurya ikintu cyose uhawe, banza urebe niba atari umutego, kandi wibuke ko inshuti nyakuri ari izisangira nawe ibyiza by'ukuri, atari imitego. Waba warigeze guhura n'ikibazo ugasigara wenyine kandi wari ufite abantu benshi? Andika muri comment yego cyangwa oya. Like, share. Nitwa Modeste M4, ndabashimiye.